uhereye nonaha uburetse kubabazwa n'abantu bagiye bavuye ku buzima bwa buretse se mbirangize buretse kuma mashya ntibongere kubabazwa n'abantu bagiye bavuye ubuzima bwawe nta muntu wakwanze nkuko ubivuga nta n'uwagutereranye nkuko ubitekereza ahubwo ni igihe cyabo cyarangiye ku buzima bwawe noneho kubera ko igihe cyabo cyarangiye hari ikindi gihe gishya gitangiye cy'abandi bantu noneho umuntu wese wagiye akagenda igihe cye kitarangiye uyu mwaka azagaruka umuntu wagiye atarangije igihe cye kubuzima bwawe akagenda ataguhaye ibyo Imana yari yamuhaye ngo agushye akagenda adakoze ibyo Imana yari yamutumye gukora witegure ku uyu mwaka Imana izamugarura ibanga mwaryumvise byandike ku nkingi z'umutima wawe reka twisomere ijambo ry'Imana dusanga mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Mariko igice cya 15 umurongo wa 21 Tumwa bwiza bwanditswe na Mariko 15:21 Twahageze dusome Haranditse ngo batangira umugenzi waturukaga imusozi witwaga Simoni w'umunyakurene ari we se wa Alexandre na Rufu baramuhata ngo yikorere umusaraba wa Yesu bamujyana ahitwa igorogota hasobanurwa ngo inyabihanga ndasubiramo ijambo batangira umugenzi waturukaga imusozi witwaga Simoni w'umunyakurene ari we se wa Alexandre na Rufu baramuhata ngo yikorere umusaraba wa Yesu bamujyana ahitwa igorogota hasobanurwa ngo inyabihanga mwakire neza ijambo ry'Imana guhura reka mbibereke kansaburira mukozi w'Imana wambaye umweru n'umukaraze hano uri yuhera we ngwino nabonye ari umuhanuzi mugenzi wanjye reka bari we dukorana murebe murimo murabibona ko tugiye guhura murimo murabibona ni mwebwe Imana yahaye iyi teme sibyo ikintu bita guhura ugitandukanye n'ibindi uri mutekereza ijambo rirambwira ngo uzagira umugisha mu majya namaza ibi bintu Imana iri kuvuga ni by'umuntu wabashije guhaguruka akagenda ntabwo iri si ijambo ry'abanebwe oyaye iri si ijambo ry'abaryamye kere kuryamya rwaye iri si ijambo guhura sibyo wabirebye mwabibonye arimo araza ndimo ndaza tugize gute yemwe Imana ibahe umugisha mwinshi cyane wowe tayari gusa n'umukanya ndaguhamagara amen guhura n'umuntu w'umumaro muri 2023 iyo ni teme ya hano njyewe nkuzaniye ijambo rivuga ngo humura hari umuntu uje kandi kugira ngo wumve ko biryoshye niba bigushimishije gerageza ubimbwira umuntu mwegeranye nk'ubuhanuzi umubwira ngo Imana iravuze ngo humura muri uyu mwaka hari umuntu uje ntabwo mfite ubwoba bwo kubikubwira nta nubwo mfite isoni zo kubikubwira ibivuze ibasha no gukora ibirenzeho humura hari umuntu uje wongera uhumure hari umuntu uje uyu muntu sinzi niba ari umukobwa cyangwa niba ari umusore sinzi niba ari umugabo cyangwa niba ari umugore sinzi niba ari umusaza cyangwa umukecuru simbizi niba ari umwana muto icyo nzi neza ni uko azanye ubutumwa bw'Imana ku buzima bwawe haleluya icyo nzi neza ni uko azanye ubutumwa kandi ni uko atumwe n'Imana kandi azasohoza icyo Imana imwoherereje ku buzima bwawe haleluya oh haleluya mwitonde hari umuntu
umuntu uje mu byitondero uyu muntu araje abanyamagambo ntibazamuhagarika abanyeshari ntibazamujya imbere uyu muntu aje mu mugambi w'Imana ibyo bakora byose reka mbabwire rimwe na rimwe nibica ibintu bigapfa mujye mu byihorera bipfe umugambi w'Imana ntuyoba umugambi w'Imana nupfa umugambi w'Imana urishoboye Imana iwuhereza maescoti akawuyerekeza Bibiliya imbwiye ngo iki irambwiye ngo batangira umugenzi waturukaga imusozi kansubire hasi gatoya uru ni urugendo rwa Yesu abanyagaturika barwita ngo ni inzira y'umusaraba murabyumva neza mbibutse ko ibintu Yesu yakoze no kuba uyu munsi tumwita umwami nta peti ry'ubusa yarabiruhiye iyi ngoma niba yimurekere kuko yarayitsindiye haleluya vuga ngo ingoma ye niba yimurekere yarayiruhiye yarayirwaniriye yarayitsindiye vuga ngo Yesu niba mundekere yarantsindiye vuga ngo yarantsindiye ibintu byose biguhiga nibigushakisha nibikurekure uwagutsindiye arahari kandi azakugeza yakujyana haleluya oh haleluya uzi kujya kurambagiza ukarambagiza umuntu barangije gukwa ubumeze nkuri kwandika basakuje mu isoko no kuvuga ngo ibintu byose satana arimo aribeshye twebwe dufite uwadutsindiye Yesu yaradutsindiye haleluya uko byagenda kose twarakowe amaraso y'igiciro cyinshi turabageni twebwe dutegereje umukwe haleluya ngoma yawe ngoma yawe mwami wanjye ni wowe haleluya ngoma yawe mwami wanjye warayiruhiye urayirwanira urayitsindira nibayikurekere mwami wanjye ni wowe uyikwiriye amina hari ukuntu bavuga ngo barokore bariyemera ngo bariyumva n'ukuri natwe ntagaritwe urumva ni ibintu Yesu yakoreye ku musaraba i Gorogota haleluya niyo mpamvu uzasanga abantu bavuga ati we data we biracitse abwira ati reka reka mfise ni ibiki yewe fite uwandwaniriye mbere uwo yatsinze intambara nyinshi kandi urunguru narwo ruri muzo yanesheje niyo mpamvu twebwe abana b'Imana ntabwo tuba barwanyi ahubwo tuba baneshe kubera ko intambara si zacu dufite uwadutsindishirije twebwe duhagararaho zirangirira kugira ngo tubashe guhaguruka duhereze Imana icyubahiro haleluya urumva twebwe tumera nka rwa rushishi mbese ni ibintu Imana yakoze ni ibintu Yesu yakoze duhagarara hariya natwe tukajya tubyivurugutamo urushishi n'inzovu ngo baherutse kwambuka ikiraro ikiraro ngo kiranyeganyega ngo bigere hirya urushishi tuyayayaya njyewe n'inzovu tunyeganyeje kiriya kiraro mbese ni ukubundi gahunda zimeze vuga ngo njyewe na Yesu vuga ngo njyewe na Yesu vuga ngo njyewe na Yesu buri kiraro cyose satani yari yarubatse tugiye kukinyeganyeza haleluya haleluya iyo mvuga Yesu nyine ndaryoherwa ariko tinya Yesu impfubyi ufite ababyeyi umupfakazi uwubatse uwize utarize uzwi n'utazwi umukire n'umukene ugenda ku igare n'ugenda n'indege bosi mabuja numuja mbese umukozi wo mu rugo numukoresha tinya ko abo bose iyo bageze muri Yesu barareshye haleluya oh haleluya urumva yagize gutya aravuga ngo mwese abarushye n'abaremerewe nimuze musange ndabaruhura turashimira Yesu
utaravuze ngo abafite PhD. Turashimira Yesu utaravuze ngo abavuka muri iyi miryango. Turashimira Yesu utararebye abafite ababyeyi ngo asige impfubyi. Turashimira Yesu utararebye abubatse ngo asige abatubatse. Turashimira Yesu twese twisangamo. Twese tumwisangamo. Hey, haleluya. Oh haleluya. Oh haleluya. Amen. Amen. Kumusara bawawe mwiza. Ni wa mahanga ya chunguriwe igorogota wahavanyi minyango wironyeye mu maraso yawe uri ntwari Yesu uri nyambibwa wanesheshe Si umijima wabahemuye kumugaragaro igihe kigeze wiyambuye utware bose wasizuki Zawarufite mwijuru waje mwisi ujyarwa rugure vuga ngo intego yawe intego ya yarukudukiza umwijima Imbaya wetwa kizindwara kumusara wawe mwiza kumusara wawe mwiza niwa mahanga yachunguriwe ika wahafanyi minyango wironyeye Intwari Yesu uri nyamibwa uri intwari Yesu uri nyamibwa wanesheje umwanzi w'abantu abatware mu mwisi umwijima wabahemuye ngo tuvuga Yesu nkubabambwe ukibambwe tuvuga Yesu nkubabambuwe tukabamburwa haleluya haleluya ntago turi kuvuga Yesu nkukiri mu bibazo turi kuvuga Yesu wavuye mu bibazo akadukura mu bibazo amina oh haleluya haleluya amen ikintu cyose cyamubayeho ni inyigisho ku buzima bwacu kandi ijambo rirambira ngo ko yababajwe no kugeragezwa abasha no gutabara abageragezwa bose haleluya ngira umbwire umuntu mwegeranye ngo humura hari umuntu uje bibiliya ndimo ndumva imana iri gukora ibintu bikomeye niyo mpamvu mbona nitonze amaraso ya Yesu ntabwo azigera ashira imbaraga Amaraso wa Yesu ntabwo azashira imbaraga. Ashira imbaraga. Haga amaraso Yesu yashira imbaraga. Nubu Yesu aracyakora. Amen. Kandi neje azakora. Amen. Neje ubundi azakora. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Uyu mwaka uzashima Imana. Uyu mwaka harimo indirimbo yawe
ntabwo urugamba rurwawe nabibabujije twebwe ntago turwana twe turanesha duhagarara mu butsinzi tukirata insinzi kuva none aha ngaha buri ntambara yose yariri mu buzima bwawe n'ubwabawe uyirebe nk'iyarangiye amagambo arindwi Yesu yavugiye ku musaraba igorogota harimo ijambo rivuga ngo byose bigize gute byose bigize gute iby'abakobwa iby'abasore iby'abagore iby'abagabo iby'abize n'abatarize iby'abagufi n'abarebare iby'inzobe n'ibikara byose byararangiye ibi bintu nubireba nk'ibihari bizakwica ariko nubireba nk'ibyambu uburemere na Yesu ku musaraba uzabibanaho kandi uzabihagarara hejuru nawe nibakubwira Yesu wangiriye neza nikuki wuzuye amahoro nawe uzababwire Yesu wangiriye neza yewe Yesu yankunze yewe Yesu yangiriye neza jambo nasomye ndacyaryibuka kandi ndashaka kurihanuriramo n'ubu ndacyariguha aza ngo yarebye umupira wa Man United na Arsenal abarebe imipira mwubahwe ngewe byarananiye nyine mfani yatsinze iyo yatsinze mpita nkoma amashyi ubwo yatsinzwe nkayisengera nuko nirebera umupira ntungore mbese ariko nyine ndabyumva binca mu matwi mugabo umwe arongerutse kuza hano wavuye iburayi ahiriya mipira ibiri kubera nyine ahava ngo yarebye umupira wa Man United na Arsenal noneho ngo uwo mupira Man United ni Manchester United sibyo abareye imipira noneho ngo uwo mupira Man United yari yatsinze Arsenal ariko ngo uyitsinda Arsenal yayahagije azi naha ngaha rero sasa ngo ahagere bagenze bati ngwino tujye muri hoteli tugende tujye gufata kamwe turebe no mupira mugabo ngo aragenda ngo bageze muri hoteli kubera ko twega imipira hariyo tureba yararangiye ngo bahagere abona bashyizemo umupira yarebeye iwabi burayi kandi awuzi neza ko Man United yatsinze Arsenal aricara ngo yinywera inzoga yirira na brochette ngo akabona bagenze bafatanyije gufana Man United bahangayitse ngo umupira bari kukina bifashe gutya ngo arabitegereza nkubwa atari kose nago gifana Man United n'ukuri kose ndayifana none se kudahangayitse kandi Arsenal yatwahagije hagati umva rero mwihangane mumbabarire ntimunteshe umutwe uyu mupira ndawuzi wararangiye kandi nubwo mumeze gutye uyu mupira urarangira dutsinze ati nimundeka ninywere baramureka arinywera arinywera aririra mukanya gato Arsenal bitsinze igitego ariko uyu mugabo ntaga gifana Man United yuko nta nagahinda afite ko badutsinze kavuga ati ariko murashaka wiki njyewe uyu mupira nkuzi neza wararangiye barakina bagera mu gice cya kabiri Arsenal yatsinze igitego yatsinze Man United abona abantu ntibari kurya abandi bari kurira abandi bari gutuka abakinnyi ariko ibitutsi mufite ni ibyiki aba bakinnyi murabashaka wiki uyu mupira ndawuzi wararangiye kandi warangiye dutsinze ntagira umuntu ongera ku stress arabwira tubigenda natashye nigiriye no kuryama ati ntago ugifana Man United twakubonye ngo bajya mu gice cya kabiri ngo bakinnye cya kabiri Man United yishyura cya gitego Arsenal yayitsinze iranje nayo yitsinda ikindi cya kabiri umupira ngo urangije urarangira mwumve mbaha makuru rero umupira turi gukinira mwisi wararangiye Yesu yawurangirije igorogota ntuzongere kureba ibintu nk'ibigihari buri ntambara yose turwana tuyirwana nk'abantu barangije kuyinesha mbwirira abantu babiri ngo tahuryame umupira wararangiye umupira wararangiye umupira wararangiye ye uru rugamba ni Yesu uruyoboye tuzanesha turabasirikare beza twogejwe n'amaraso y'umwami wacu Yesu Kristo ni nawe muyobo kubw'imbaraga ze dufite tuzabaho no mu
dukomeze dushiremere dushimiriwe noneho niba wumvisha ikintu mvuze ubundi imana ivugana n'umuntu mu rurimi yumva imana ivugana n'umuntu mu rurimi yumva mwitonde niba wumvisha ikintu imana ivuze noneho uhaguruka rona ko abantu batsinze igitego bagira noneho uhaguruka uvuge ngo ndi umutsinzi ndetse no kurushaho ubinkorere rwose uvuga uti genda umutsinzi ndetse no kurushaho ibi bintu bibabaza satana kenda kwiyahura uvuga uti ndi umutsinzi ndetse no kurushaho haleluya imana ibahe umugisha mwongere mwiyicarire ubundi ubu satana arababaye ahise aremba ibi bintu birimo amaraso ya yesu umusaraba gutsinda kuneje uba wamurangije haleluya haleluya hanyuma guhura n'umuntu w'umumaro 2023 yesu rero ari mu nzira y'umusaraba arimo ashakisha uburyo mutesi azaririmba insinzi arimo ahiga uburyo uzajya uzamuka ukavuga ngo twaratsindishirijwe arimo gushakira ubuzima ariko gushakira amahoro isi itaguha haleluya oh haleluya arimo aguhigira kuzaba mu bugingo buhoraho amina iyo nzira ayirimo ni inzira yamukomereye cyane iyi nzira ijya gutangira ngo Yohana yararize ngo abonye igitabo ngo cyari gifatanishijwe ibimenyetso ngo habuze umuntu n'umwe wo kukibumbura none ngo akirira ngo yumve ijwi rya marayika rimubwira ngo Yohana wirira ngo dore intare yo mu muryango wa Yuda igikisi cyo mu muryango wa Dawidi ahawe kubumbura icyo gitabo ndetse n'ibimenyetso bigize gute ahawe kugira gute Yohana ngo baracecetse Yesu rero atangira urugendo n'urugendo rutamworoheye sibyo n'urugendo rutamworoheye ari muri uru rugendo mbibutse ko ijambo ry'Imana iyo turirebye neza ritwereka ko urwari urugendo rwa Yesu wenyine nta wundi bagombaga kurufatanya murabiza ahantu bamunyushishe ngaho baramukubise ngaho baramushoreye noneho ndashaka kukwereka ibintu bigiye kuko kandi ngiye gusoza ubu ngubu ndagira ngo wa mutume ishinabwiye ahagurukane n'intebe uyinzanire hano murabyumva neza amen ubu rero ngo Yesu bari bamuri inyuma nawe ari mu nzira y'umusaraba ibi ni ibintu bigiye kukubaho muri uyu mwaka simwe mwavuze 2023 Yesu yari mu nzira ikorera umusaraba nyine uyu musaraba niwe wari urimo ibyo byishimo ufite uyu munsi wa none ako gatwenge ufite ibyo bitotsi ayo mahoro ufite ni Yesu wari uyikoreye kuri urya musaraba burya haleluya none Yesu ari mu nzira agenda komeza ugende bamuri inyuma agenda agace nk'umuntu wikoreye igiti cy'ibiro 50 iki giti ngo abantu bakikorezaga n'abantu babaga ari abanyabyaha nibo bikoreraga kino giti Yesu rongo yarakikoreye mbibutse ko nta cyana kimwe yari yakoze imibyimba ye niyo yadukirishije igihano kiduhesha amahoro cyari kuri we haleluya intimba zacu nizo yari yikoreye haleluya uhereye none ibyo bintu byose wongera ubihereze Yesu mwimwambura akazi ke niwe wagatsindiye iyo mibabaro n'amaganya n'agahinda ni Yesu wabyikoreye mbabarira ubifate wongera ubimusubize n'ubundi ntago byari ibyawe ngo arabyikorera bamuri inyuma abagenda bakubita abagenda bagira gute Yesu ngo arangije ngo yikubita hasi ku nshuro ya mbere manuka hasi se umusaraba kwikubiteho yikubita hasi ku nshuro ya mbere ariko ngo yari agifite agatege arongera arahaguruka agerageza guhaguruka arahaguruka arongera akomeza urugendo urumva akajya avuga tumva nzemera mbambwe nkubitwe cyane narabakunze kandi kwiherezo nzabana nabo iburyo bwawe data ngo arakomeza aragenda akajya avuga ati nta kibazo baruhuke nta kibazo bashira agahinda nta kibazo babona ubugingo buhoraho nta kibazo ntacyo Yesu ngo arongera yikubita hasi ku nshuro ya kabiri arongera yikubita hasi ku nshuro ya kabiri yikubise hasi ngo arongera aragerageza arabihagurukana ahagurukana wa musaraba arongera arahagurukana aravuga ati ntacyo ndi gushaka ko uyu mukobwa aruhuka n'uyu musore la lasira bode baye uyu mugore n'umugabo baruhuke
Saza n'umukecuru baruhuke. Ah, arakomeza aragenda. Arakomeza aragenda. Bamba ishusho y'umunyantegenye. Niwabumbuye akanwa kawe. Mwana w'intama bajyana kubaga. Waranzwe no kwicisha bugufi. Intego yawe yari ukudukiza umwijima n'urupfu rw'iteka. Wowe Mwami muremyi w'isi n'ijuru, waje mu isi ubyarwa n'umugore. Saraba yarawikoreye aragenda aragenda genda yabonye wamurura yabonye wamurura arangije ngo yikubita hasi ku nshuro ya gatatu yikubise hasi umusaraba umugwaho agerageza kweguka ngo yongere yeguke biranga arongera areguka biranga. Yesu agerageza kwegukana wa musaraba biranga. Turi ku ijambo rivuga ngo guhura n'umuntu w'umumaro muri 2023 byaranze. Bwa mbere yaraweguye biremera, bwa kabiri biremera, bwa gatatu biranga. Ijambo ry'Imana rinyereka neza ko ahantu Yesu yavomaga imbaraga ikuwa mwohereje. Haleluya, haleluya, haleluya. Urebe neza, iyi ni filime y'ubuzima bwawe muri uyu mwaka. Nimwebwe mwishyire hino teme n'umwuka wera. Ijambo ry'Imana rimbwira ngo iki? Ngo bari bamuri inyuma barimo bagabagabana imyenda ya bamwe, abandi barimo bamunyega, abandi babona yikubise hasi. Mbibutse kaguye harimo abo yabwiye ko ari Imana. Mbibutse ko naniwe harimo abo yabwiye ngo ni ingenzira n'ukuri n'ubugingo. Mbibutse ko naniwe hari abo yemereye kuzatuza mu bugingo buhoraho. Abo bose yabananiriwe imbere, abo bose bananirirwa imbere. Possible borega ah abagwa imbere, abagwa imbere. Ariko reka nkubwire do iyera iyera ivuganye nawe ngo humura. Humura. Ihangane muvandimwe. We urimo gucogora. Kubera ibyuye nabyo. Umutima ukananirwa. Hari ibiza bikugana. Utazi aho biturutse. Ariko uzajye wibuka. Hari hukurwanirira ayo majwi yumva imbere ntakubuze gukomeza na intare ziziritse wikangwa n'imitoromo ntutinye muvandimwe ukangwe n'igicuku cya nyuma inkoko yari gitabika humura gucya kubusacya gutinye muvandimwe ukagwe n'igicuku cya nyuma inkoko yabikitabika humura gucya kubusacya muri gahunda ya Yesu nta muntu wari urimo ko azamutwaza umusaraba. Nuburyo ibyanditswe bibivuga nta muntu wari urimo kazamutwaza umusaraba. Ariko muri gahunda y'Imana yari yarateguye ahantu ibizi neza ko azahananirirwa irema n'uzaza akahamusanga akahamukura. Hari ibintu Imana yaguhishe ibihisha n'abanzi bawe
ibihisha n'intekerezo zawe irabiguhisha kuko Imana ibaye yarabivuze byasohora ukagira ngo warubize Imana igiye kunyura ahantu hatanyurwa Imana igiye guca inzira itamenyerewe Imana igiye gukora ikintu mutavuganye mutavuganye kitanditse muri agenda nta n'umuhanuzi wakiguhanuriye ikintu gishashe Imana igiye gukora naho ngaho uri nabwo uri kugitekereza aho Yesu yari ari nabwo yatekerezaga ko hari umuntu aha yari aryamye nigeze atekereza ko hari umuntu urahamukura hoya nabwo usa uburyo Imana igiye kubigenza n'ibitekerezo byawe nabwo byabishyikira Imana mu bumana bwayo we Imana itari nk'abantu Imana ireba iherezo mu itangiriro Imana idashobora kwemera kuseba Imana itakwemera kurengana Imana itakwemera kunanirwa halala da pole gole vas inyuma we haringa zishinzwe kukurwanirira zohereje n'Imana itakwemerera ko urekana fata akabako umuntu muri iteraniro buretse gake fata akabako umuntu umuhagurutse umubwire ngo nuko nguko Imana igiye kukugenza nurangiza umuririmbira akakaririmbo muhagurutse uvuga ngo inyuma yawe haringa zishinzwe kukurwanirira zoherejwe n'Imana itakwe Merako urengana mureke murebe ibintu byabaye ijambo ry'Imana ryambwiye ngo iki cyari giye kimisi mikuru ya Pasika kumbi hari umugabo wari uri kuva ibuyuda ari maza yitegura avuga ngo aje mu misi mikuru i Yerusalemu haleluya uyu mugabo rero yitwaga Simoni w'umunyakurene ise witwa Alexandre Narf kumbi uko ari kwitegura wazikari mu mugambi we kumba ari kwitegurira mu mugambi w'Imana apanga urugendo ataza wagiye agira ngo agiye muri gahunda ze kumba agiye muri gahunda z'Imana ubu tuvugana hari umuntu uri gutegura ingendo azi neza ko agiye mu bintu bye nyamara Imana imuzanye mu bintu byawe hari umuntu uje w'umumaro haleluya haleluya Alexandre ngo aritegura amina aritegura mbabarira uze ngwino fatiri asakoshi yanjye mbese nk'uruhago waruzanye uje mu minsi mikuru ya Pasika nguwe Alexandre arimo aritegura araje buraho ngaho gakeya buraha noneho wari maraza Yesu hariya ari kugerageza kwegukana umusaraba avuga ati aba bana hantu mbajyanye ngomba kubagezayo ngomba kugera inyabihanga umusaraba wanze kweguka umusaraba wanze wamunaniye noneho birangiye ananiwe ari kumva nkubwire aho imbaraga zawe zirangiriye niho imbaraga z'Imana zigiye gutangirira aho ubushobozi bwawe bwari bugeze ntacyo utari wakoreye umuryango Alexandre ngo araza ngo agiye mu minsi mikuru ngo ari maza arimo yigendera yifite gahunda zihagararaho ngaho yifite gahunda ze na gahunda ya Yesu afite muri agenda ya Yesu ntiyanditsemo mu bitekerezo bye nta Yesu urimo kuko gahunda za Yesu ntago bari baziziranyeho urumva we yararimaza abari inyuma ya Yesu twasomye ijambo rivuga ngo batangira ongera uvuge ngo batangira ari maza ngo baramutangira mubirebe neza ntabwo uyu mugabo yakoze ibintu yaramukanye ntabwo yakoze ibintu yazindukanye yakoze ibintu akoreshejwe ku ngufu baramutangiriye icyo ni cyambere baratangira ngo baramuhata Imana imbabarire namwe niko mwasomye ninde se wababeshye agahato k'Imana imbaraga z'Imana zigiye kugaragara ku buzima bwawe ibintu byose Satani yakora kuri iyi shuro ngo baramutangira atangira kwibaza ngo kuki muntangiriye kuki munyiciye gahunda kiwe ndimo ndigendera ni ibiki byabaye ngamuntangiriye nicyo kintu kizakubaho muri uyu mwaka
uyu muntu uje hari n'igihe azaba atabyumva neza nashaka azaba adakunda abanyarwanda imana izaba mukundisha ku ngufu nashaka azaba atemera abirabura imana izaba mukundisha ku ngufu humura hari umuntu uje kandi w'umumaro muri uyu mwaka haleluya ngo baramutangira ibi bintu nta kimenyane kirimo ibi bintu ibyuko anko nande nabo mwiganye bitereke hasi ubu hagiye gukora imbaraga z'Imana gusa hagiye gukora igitugu cy'Imana hagiye gukora do imbaraga z'Imana baramutangiriye baramubwira ati buretse gakeya ngo batangira kumuhata gira umuntu mwegeranye ngo azabikora kugahato k'Imana ye nta makuru mufite uyu muntu Imana izanye ibintu byo kuvuga ngo uzaseka reka nkubwire harantu heshi basese ntibyagira icyo bimara haraho wambaye neza ntibyagira icyo bitanga waririmbye indirimbo z'igifaransa n'icyongereza ntibyagira icyo bimara wagaragaje ko ufite science na technology ntacyo byamaze ubu ngo ubikintu kigezweho Imana igiye gukoresha muri uyu mwaka ni imbaraga zayo zonyine vuga ngo imbaraga z'Imana gero vuga ngo imbaraga z'Imana ku isoko ry'umurimo umuntu yahatana nawe akagutsinda ariko nta uzahatana n'imbaraga z'Imana mwumve mbabwire bitewe naho ukomoka naho abandi bakomoka bashobora kukurwanya bakagutsinda ariko ubu ntago hazakora akavukire hazakora imbaraga z'Imana haleluya mbere hakoreshejwe uburanga ariko ubu ntabwo ari uburanga hagiye gukora imbaraga z'Imana vuga ngo imbaraga z'Imana yaravuga ngo imbaraga z'Imana Mani imbaraga zawe zirakomeye mvune wari ufite zizagabanuka ikizakwereka ko uyu muntu yahageze abari bakuri inyuma bazaceceka haleluya ngo barakomeza ngo baragenda aha Yesu yarahe yari yaguye ahantu areba Gorigota nawe aho ngaho waruri mureba uko byari kuzagenda ariko support yari ikenewe ni yingi y'Imana ikuzaniye hari umuntu Imana izanye mu buzima bwawe haleluya ngo aramujyana ugende umungereze hariya igorogota ugende uhamungereze ngo aramujyana amugeza Igorigota umunsi Yesu yageraga Igorigota hahise hahindurirwa izina umunsi Yesu yageraga Igorigota Gorigota kera waricaga banyabyaha barahashiriye ababyeyi barahaririye kuko babuza babo izina ryawe ni nyabihanga uwagiyeyo ntiyagarutse benshi baraguti kuko wicaga bose iyo none ubigoriko ahindutse imbabazi abakugezeho bo barakira amaraso y'ukomeye yarahamenetse Afumuru uwo musozi warufumye tugiye gushimira Imana uyu muntu Imana izanye ku buzima bwawe nahagera uzahindurirwa izina hari izina udashobora kwitwa hataraza undi muntu mu buzima bwawe iri zina uzaryitwa hari ahantu udashobora gukandagira igihe hatabonetse umuntu gukandagizayo umugabo ntanga ni Yosefu yari yararose inzozi ni nabyo bagombaga kuzamupfukamira ni nabyo bagombaga kuzamusaba ariko kugira ngo inzozi ze zihure n'umugambi w'Imana habonetse umuntu umuvuga ibwami aravuga ngo muri gereza aho nari mfunganywe n'umuntu uzi kurotora inzozi Imana yohereje umuntu uzajya kuvuga ibyo ushoboye gukora haleluya hakindi kintu wazize abantu bagerayo bakakuvuga nabi noneho Imana igwaye umuntu uzagerayo yarangira akakuvuga neza ubu hari abantu muzi ko ari babi nta nubwo mwabaha akazi bitewe n'uko mwababwiwe n'ababavuga nabi
iki ni igishye imana iguhaye umuntu uzagenda akajya kukuvugayo neza haleluya oh haleluya zamura ibiganza uvuge ngo nakiriye umuntu w'umumaro muri 2023 vuga ngo nakiriye umuntu w'umumaro vuga ngo nakiriye umuntu w'umumaro uzangeza ahantu w'umumaro nange ngahinduka umuntu w'umumaro ngakora ibifite umumaro nkabikorera mu gihugu cyanje nkabikorera mu muryango wanje nkabikorera mu itorero ryanje tugiye gusenga imana muri ubu buryo muhaguruke tugiye gusenga imana muri ubu buryo imana igiye kuguhuza n'umuntu uzatuma inzozi zawe zibimpamo sibyo imana igiye kuguhuza n'umuntu uzatuma igisuzuguriro kikuvaho imana igiye kuguhuza n'umuntu kugera ku rwego inama zajyaga zicara mu muryango wawe ari wowe gitutsi ubu bagiye kujya bicara ari wowe shimwe ry'umuryango ijambo rirambwira ngo sinshaka kuzongera kumva abanyamahanga bagutuka ndetse n'ubwoko bwawe ntabwo uzongera kubukomeretsa ukundi hari igihe umuntu aba akomeretsa familiye ye iki ni igihe imana iguhuje n'umuntu uzagukuraho kuba igikomere cy'umuryango uyu muntu imana izanye azagufata ukuboko aguhagarika ahantu utahagarara uri wenyine noneho tugiye gusenga muri ubu buryo tugiye gusenga muri ubu buryo umunsi umugore bita Hana yatwitaga yabisabye imana yaravugaga ngo nunyibuka ukampa umwana w'umuhungu nzamugutura siko yavugaga bivuze ngo ntabwo yavugaga ngo nzaca imbere ya Penina mucurire mwiyemereho aa nzamuzana bivuze bisobanuye iki imana igiye kukorera ikintu ariko iki kintu imana igiye gukora ntabwo ari igituma ubasha kwihenura guhangana gucyurira abakugiriye nabi n'abagusetse abavuze ko ubukwe bwapfuye abavuze ko washomereye abakwiza inkuru ko bakwirukanye ku kazi abavuga ko wasenye ngo abavuga ko uri umujura na bya bindi byose iki kintu imana ikoze ni ikintu kibacecekesha ariko si ikintu gituma nawe wirirwa bacyurira sibyo bivuze ngo indirimbo zivuga ngo imana yanzaniye iribaya kubera ko yankuyeho ingutiye ibyo bintu ntimuzabivuge sibyo yemwe twebwe ibintu imana igiye gukora ni ibintu bizatuma izina ry'imana rihabwe icyubahiro haleluya oh haleluya oh haleluya haleluya no ibintu imana igiye gukora ni ibintu tuzarya tukanasangira n'abanzi bacu amina nukuvuga ngo umuntu utaratwereye ubukwe bw'umwana wawe wowe uzamutwera niba bana ngombwa uzanamukwera nukuvuga ngo umuntu utaraguhaye igihumbi wowe uzamuha ibihumbi mbese umwuka w'inzika no kwihorera no kumva uzaba kandagira ukabimana ari ifuti uwo mwuka nucike mu izina ryande vuga ngo turi ku ngoma y'imbabazi ongera uvuge ngo turi ku ngoma y'imbabazi vuga ngo imbabazi imana ingiriye ikaba ineturiye mu bantu nange nzazigirira abandi haleluya haleluya oh haleluya tugiye kuzamura ibiganza dushimira imana kubwo uyu muntu w'umumaro sibyo bene data uyu muntu sinzi niba ari umusore ntabwo nzi niba ari umukobwa sinzi niba ari umugore mana yanjye sinzi niba ari umugabo ntabwo nzi imyaka ye icyo nzi cyo nuko ari umuntu w'umumaro ku buzima bwawe icyo nzi cyo nuko ari umuntu w'umumaro ku buzima bwawe sinzi niba ari umuzungu cyangwa umwirabura ntabwo nzi yaturutse icyo nzi cyo nuko aje kandi imana iramuzanye haleluya haleluya oh haleluya zamura ibiganza dushimira imana tugiye gushimira imana hari abantu bagiye ariko imana izanye umuntu uyu muntu uzamwubahe uyu muntu uzamubanire kuko agukuye mu isoni n'ikimwaro uyu muntu uzamuha agaciro uzibuke ko imana yamukubwiriye muri iri teraniro uyu muntu uzareke mugendane ntuzigere na rimwe umuremerera uzibuke ko imana yamuguhaye kuri iyi tariki tuzamuye ibiganza twakira umuntu w'umumaro dushimiye imana kubwo kudutekerezaho uyu muntu ntazanywe n'amashuri
uyu muntu nazamwe naho tuvuka uyu muntu nagazamwe nabantu uyu muntu nazamwe n'imbaraga z'Imana tugushimiye kubwo uyu mukobwa w'umumaro tuzaniye dushimiye umusore w'umumaro uzanye dushimiye uyu mugore w'umumaro dushimiye umugabo w'umumaro uyu musaza n'umukecuru w'umumaro n'umwana mutoya abantu b'umumaro muri iri torero turagushimiye kubazanye turagushimiye kuzanye abanyamumaro mu gihugu cyacu turagushimiye kuzanye abanyamumaro mu miryango yacu urakoze kubwo uyu muntu mana uyu muntu urakoze data wa twese urakoze kari wa umuzanye urakoze kuzamukoresha ikimuzanye urakoze data wa twese mwiza urakoze papa urakoze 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 habwe icyubahiro urakoze mwami turagushimiye shima imana shima imana shimira imana ibyo gukoreye shimira imana zamuri ijwi ryawe shimira imana imana ni umubyeyi imana itari nk'abantu imana itumva amabwire imana itabaza moko imana itabaza karere imana itareba amashuri imana we imana idasaba amaboko imana itandika inzandiko imana itabaza ngo mbigire nte imana yigenga imana yigenga imana yigenga imana ikoze ikintu mu bwami bwayo isi yose izakimenya shimira imana zamuri ijwi ryawe ushimira imana uvuge ngo ndagushimiye kuneturuye kunduhuye kuneye inkunga umpaye umusada ijuru rinkoreye umuganda ndagushimiye papa habwe icyubahiro ubikoze nk'imana urakoze kubw'uyu muntu sinzi aho tuzahurira sinzi niba azaza ari nijoro sinzi niba azaba ari ku manywa uzame kumumenya uzandinde ko yandengaho mana ishobora byose uzamishurira uyu muntu hari abaje baragenda ntabamenye ariko uyu ntazancike uyu nguyu mwami mufatishije ibiganza byawe ndamufashe ntazarenga iruhande rwanjye ntazayobe mu izina rya Yesu tugushimiye umuntu w'umumaro uzakora iby'umumaro urakoze data icyubahiro ni icyawe tugukomeye mu mashyi kuko uri imana y'amahoro mu izina rya Yesu Kristo amen amen tugiye gusenga irindi sengesho urabona Yerusalemu Yesu yigeze ayireba ararira aravuga ngo iyaba waruzi icyaguhesha amahoro ariko gihishwa amaso yawe aravuga ngo ntabwo wamenye igihe cyo kugendererwamo niba hari ikintu kibabaje ni ukuba umuntu ari mu gihe yarangiza agategereza igihe iyo uri mu gihe ugategereza igihe uti igihe Imana imfashe mwuka wera azakubwire ngo iki ni igihe cyawe cyo kugendererwamo mwuka wera atakumeneye ibanga ngaguhe n'ibimenyetso bishobora kurangira uyu muntu w'umumaro utegereje aje akigendera ukamwitiranya n'abandi niba mwibuka ibintu byabaye ku mugaba w'ingabo z'Isiriya generali wari urwaye ibibembe kugira ngo abikire ni inkuru yaturutse ku gakobwa k'akanyagano k'akaja bari bafite mu rugo kakoraga kavuga ngo icyama databuja akamenya ko muri Isiraheli hari Imana uyu muntu Imana ikubwira ntumurebere mu bugufi n'uburebure ntumurebere mu byongereza n'ibifaransa attention umurebere mu gihe cy'Imana ngiye gusaba mwuka wera ndashaka kwakira umushumba akadufasha gusenga dusabe mwuka wera w'Imana nk'umuyobozi azadufasha tumenye igihe cyo kugendererwamo 2023 irangira mu kwa 12 kandi n'ubu tuyirimo birashoboka ko uyu muntu azaza ejo cyangwa akaba arazira ijoro cyangwa azaza mu kwa 7 ndasaba Imana ngo wuzure umwuka wera umukuganiriza abantu batari azakubwire ngo uriya niwe wa muntu w'umumara Imana yakubwiye mu kwa mbere ngo uriya araje umwuka wera tabanye nawe kugira ngo uyu muntu azi uyu muntu aze mu buzima bwawe bizarangira uyu muntu akurenzeho umuntu w'umumaro haleluya haleluya oh haleluya haleluya oh haleluya ndagira ngo nakire umushumba adusengere kugira ngo reka mbabwire umwuka wera azagumane natwe iteka ryose mushumba mbere yuko nkwakira ngo adusabire kugira ngo umwuka wera azatwigisha ubwenge bwo gusobanukirwa uyu muntu uje